Karibu kuri RTY platform, umwanya mwiza duhura tukaganira ijambo ry'Imana kugira ngo twiyibutse ibyo Kristo yavuze ndetse twemerere n'umwuka wera kugira ngo atwigishe, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ko uwo naza azatwigisha ukuri kose. So iyo duteranye gutya tuganira ibi byanditswe byera, ibihimbano by'umwuka, turirimbira Imana ishimwe, umwuka wera arusha kudusobanurira iby'ijuru ndetse tukarushaho kumenya, tugahagarara mu kuri tugushikamyemo. Uyu ni wo mwanya mwiza rero wo guhura tukavuga ijambo ry'Imana tukariganiraho neza. Twari tumaze iminsi twiga kuri Ephesians, igitabo cy'Abefeso, ndetse kirakomeje, ariko uyu munsi ntabwo ari cyo tugiye kuvugaho. Uyu munsi I felt numvaga nshaka ko tuvuga ku mbuto z'umwuka, ariko nanone numva ntabwo twavuga ku mbuto z'umwuka tutarasobanukirwa neza ese umwuka natwe niye relationship iri hagati yabyo. Donc ndashaka ko twisobanukirwa, none turangiza kwisobanukirwa abukurikiyeho nzababwira ku mbuto z'umwuka. Ariko uyu munsi ikintu nshaka ko tuganiraho, ndashaka ko tuvuga umuntu nk'ikiremwa cy'inyabutatu. Umuntu nk'ikiremwa cy'inyabutatu. Donc hari ngiye gutira imvugo ya bene data biroma, Imana yacu cyangwa se abakristo twebwe abemera Kristo nk'Imana, tuvuga ko Imana yacu ari Imana imwe mu butatu, ubutatu butagatifu. Nubwo iryo jambo ubutatu butagatifu udashobora kuribona muri Bibiliya uko ryanditse ngo ubutatu butagatifu, ariko twemera ko Imana yacu ari Imana imwe mu butatu. Kristo akaba ishusho y'Imana igaragara, ishusho y'Imana itagaragara. Donc ni ishusho y'Imana tureba ariko Imana yo ntigaragara. So Kristo niwe ishusho y'Imana itagaragara. So donc yambaye umubiri, ni Imana yambaye umubiri, iratwiyereka, igenda ku isi nk'uko natwe tuyigendaho. Yambara umubiri ijana ku rindi, umubiri w'umuntu, ariko ari Imana. Kuko mwibuke ko twasomye mu Efeso 1:1-2 ko uhereye isi itararemwa Kristo yariho ariko yerekanwa muri ibi bihe byacu. So Kristo ndetse mu Bakolosayi ho batubwira ko niwe mfura mu byaremwe, kuko ibyaremwe byose nta na kimwe cyaremwe kitaremwe nawe. So urumva ko yahozeho, niwe waremye byose kandi byose niwe byaremewe. So hari Imana Data, Kristo atubwira ko we na se ari umwe, ngiye na Data turi umwe. Hari abantu bakoresha ayo maverse kutwereka ko donc Kristo atari Imana, ariko yakubwiye ngo ngiye na Data turi umwe, ntabwo ari uko ari kukwereka ko atari Imana, ahubwo nuko ari kukwereka ko we na se ari umwe, donc ntabwo ushobora kubatandukanya. So hari Kristo, hari se ari we Data, hari n'umwuka wera. Mwibuke ukuntu yabwiye abigishwa be bamubaza mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere, ati mbese mwami uyu ni wo mwanya ugiye kuzana ubwami muri Isirayeli? Avuga ati iby'ibihe si ibyanyu kumenya, ariko muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Muri Yohana igice cya 14 yari yababwiye uburyo ari byiza ko we agenda. You see, Kristo ni Imana, yari kumwe nabo physically, yari kumwe nabo mu mubiri, abavugisha, abakoraho, abaza Petero ati Petero urankunda, ariko nanjye ababwira ati icyaba cyiza nuko ngenda, kuko ningenda umwuka wera azaza. You see, noneho aranje kubabwira uburyo umwuka wera azaza, ababwira n'ibyo azakora. Nta na kimwe ibyo azumva n'ibyo azavuga. Nukuvuga ngo Imana icyo azumva ni Imana nicyo azakubwira, kandi ngazabigisha byose, azabayobora mu kuri kose. You see, so nukuvuga ngo umwuka wera, Kristo ni Imana, ntabwo ushobora kubitandukanya. Ntabwo ushobora gufata Kristo mu mutandukanye n'Imana n'umwuka wera, numwe. Iyo Kristo atwiyongera na Data turi umwe, ntabwo ushobora kubafata ngo ubitandukanye noneho ubigire bibiri, you know. So Christ is ni ishusho y'Imana itagaragara. You see, so anyway, so nifuje ko musobanura noneho umuntu nawe, uburyo Imana yamuremye, ikamurema, ikamugira ikiremwa cy'inyabutatu, nkuko Imana nayo ari Imana imwe mu butatu. Nanjye ndi umuntu nka Norbert, ariko ndi umuntu umwe mu butatu. Ibyo nibyo ngiye kugusobanura, kuko
ushobora kubyumva gutyo ugahita wumva ni filozofi itangaje, ariko ntabwo ari filozofi, ahubwo ni ukuri kw'ijambo ry'Imana. Turakoresha Bibiliya tuyinjiremo, dusome, turebe ese ibi bintu nibyo. Noneho ikintu biri bugufashe, reka nkwereke ikintu inyigisho iri bugufashe. Iragufasha kwisobanukirwa mu buryo bw'umwuka. Umenye yuko iyo Imana ivuze ngo Norbert cyangwa ivuze ngo wowe niba witwa Alice cyangwa irindi zina, donc hari ukuntu Imana ikubona. Imana ntabwo ibona uyu mubiri i housing yawe gusa, ahubwo hari Imana ikureba wowe wese. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo byose bigaragara imbere yayo nk'ibyambaye iki ubusa. So nukuvuga ngo hari ukuntu Imana ikubona kandi kuyoborwa n'umwuka. Ijambo ry'Imana ritubwira mu Baroma 8 ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana nyakuri. Kuyoborwa n'umwuka ni gute? Kuyoborwa n'umwuka ni ukubona ibintu byose nk'uko Imana ibibona. Yes, this is gonna shock you. Kubera ko mu idini batubwira ko kuyoborwa n'umwuka ari ukwigengesera cyangwa kudakora ibyaha, gutanga icyacumi, kugira ibintu nk'ibyo nyine, donc bigaragarira amaso y'umubiri. Bakatubwira ko ariko kuyoborwa n'umwuka. Yes, nemera yuko umwuka adashobora kuyobora gukora ikibi, ariko kuyoborwa n'umwuka burya ntabwo biri limited aho ngaho. Ahubwo kuyoborwa n'umwuka ni ukureba ibintu byose nk'uko Imana igira ute ibibona. Kuko muri Yohana 1, Yohana igice cya 12 batubwira ngo abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba iki? Abana b'Imana. Abamwizeye bose bakemera iki? Izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba iki? Abana b'Imana. Si abamwizeye bose bakemera izina rye. Twagera mu Baroma 8, Paulo agahita atubwira ngo oya, abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana nyakuri. So ntabwo ari contradiction, ntabwo ari kuvuguriza ibya Yohana, ahubwo ari kubishimangira. Uti gute? Nuvuga ngo hari twese twemeye Kristo twahawe kuba abana b'Imana. Hari bakoresha children of God, children, abana b'Imana. Twagera muri Baroma 8 agakoresha sons of God. Yabahaye kuba abana b'Imana, as in sons of God. Nuvuga ngo hariya ni hahandi mu Baroma 8 kuyoborwa n'umwuka, ni hahandi ubutangiye kubona ibintu nk'uko so abibona. Donc uburi umuragwa, ushobora gufata responsibility, like ureba ibintu nk'uko so abibona. So uzi kudiscerning, uzi ndareba ikintu nk'uko data akibona. Undebye ambonamo data. Byabindi mukirana baravuga umwana agenda nka se. So abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. So ndashaka ko tuganira ibi bintu tukabye expanding. Bibiliya iraryoshye, gusa igihari ni iki? Kanza manza nkubwira ikintu. Bibiliya ibi byanditswe byahumetswe n'Imana. Byanditswe byahumetswe n'Imana. Yesu Kristo yabwiye Satani aramubwira ngo muri Matayo 3 ngo umuntu ntabeshwaho n'umutsima gusa, ahubwo abeshwaho n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana, as in present. Ijambo riva mu kanwa k'Imana. Nuvuga ngo umuntu ntabeshwaho n'umutsima gusa, ahubwo abeshwaho n'ijambo riva mu kanwa k'Imana. Iyi Bibiliya ni ijambo ni byahumetswe n'Imana. Imana yinspirinze Paulo yandika ibi bintu. Donc nuvuga ngo ibi bintu Paulo yanditse ni representation y'ijambo ry'Imana iri perfect. Ariko none ikintu ugomba kumenya ni iki? Nuko umuntu atabeshwaho n'umutsima gusa, ahubwo abeshwaho n'ijambo riva mu kanwa k'Imana. Ntabwo ari ijambo ryavuye mu kanwa k'Imana rikubeshaho, ahubwo ubeshwaho n'ijambo riva mu kanwa k'Imana. Niyo mpamvu gusoma Bibiliya ni byiza, ariko nanone umwuka wera atahabaye ntabwo ushobora kumva ijambo riva mu kanwa k'Imana. Kandi ijambo riva mu kanwa k'Imana ni ryo ribasha kubeshaho umuntu. Ijambo ryanditse ntabwo ryakubeshaho. Ariko nkubwira, abafarisayo bari bazi amagambo yanditse menshi cyane, bari bazi scriptures, ariko ntabwo yabasha kubabeshaho kuko ntabwo bumvaga ijambo riva mu kanwa k'Imana. Kristo yari Imana, yaravugaga ntibamwumve. So ibyo bari bazi byanditswe ntibyabashije ntabwo byababeshejeho. Uyu mugabo witwa Paulo tumaze iminsi dusoma inzandiko ze, yari umufarisayo, yemera amategeko, ndetse atubwira ko kubw'ishyaka yarenganyaga itorero ry'Imana, kandi igihe yabikoraga yarazi ko akorera Imana. Ariko none arangije guhura n'umugabo witwa Kristo, Ananias amusengeye,
akamurambika ibiganza akakira umwuka wera, tubona ibya byanditswe yasomaga ntabyumve, noneho arabisoma akagira amahishurirwa na n'uyu munsi dushingiraho tugasoma tukagira ute tugasobanukirwa, tukarushaho gusobanukirwa iby'ubwiru bw'Imana. Ako niko kamaro k'umwuka wera, naza azabigisha byose. Nuvuga ngo ikintu igihari ni iki, Bibiliya yes iri perfect, ni representation y'ijambo ry'Imana iri perfect, ariko hatabayeho umwuka wera ntabwo wayisoma ngo wumve ijambo riva mu kanwa k'Imana. Abaroma 10 haratubwira ko ngo kwizera kuzanwa no kumva kukazanwa n'iki, n'ijambo ry'Imana. So when you read the Bible you're up for hearing. Iyo usoma Bibiliya uba witegurira kumva. Noneho iyo usomye Bibiliya Uwiteka abasha kukuvugisha cyangwa se kugusobanurira ibyo uri gusoma. Noneho iyo bisobanukiwe umwuka wawe ahamanya n'uwa data ko ibyo usomye ari ukuri, bikakuviramo iki, bikakuviramo ubuzima. Ariko ubwo kuva mvuze ngo umwuka wawe ahamanya n'uwa data, reka nkubwire uburyo reka nkubwire ese umwuka wawe, iyo mvuze ngo umwuka wawe nkavuga n'uwa data nshatse kuvuga iki. Reka nkwereke umuntu nk'ikiremwa cy'inyabutatu. Reka nkunyarukirize mu Itangiriro igice cya mbere turebe ukuntu Imana yaremye umuntu. Ibintu biratangaje. Itangiriro 1 dore ku murongo wa 26 ari nawe dusoma gusa, ahubwo wumve ukuntu Imana yaremye umuntu. Itangiriro 1 ngo Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe batware. Tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Urabyumva? Umva ku murongo wa 27 noneho Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. So ahangaha Imana iremye umuntu afite ishusho yayo, umugabo n'umugore niko yagize ite, niko yabaremye. Noneho reka nkujyane mu gice cya kabiri dore ku murongo wa 7 haravuga ngo mu gice cya 2 Itangiriro umurongo 7, Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekera umwuka mu mazuru, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Urumva ngo Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekeramo mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Ahangaha muri English baravuga ngo he formed and God formed. Kanza nkwereke niba utumva Icyongereza turanje kwasoma mu Kinyarwanda ubwo nta kibazo, ariko reka tuhasome no mu Cyongereza abacyumva wumve difference. Ngo ku murongo wa 7 then the Lord formed a man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. So God formed man. Nuvuga ngo formed yabumbye umuntu. So yafashe itaka ibumba umuntu. Ubushize nabasobanuye mbabwira ngo ubwo Imana yafataga umukungugu wo hasi ikabumba Adamu, ikabumba umuntu, yaraho nta buzima afite, wari umubiri urambitsaho ariko udafite ubuzima. Abanyarwanda bajya bakunda kuvuga umuntu yapfa kuvuga ngo yavuye mu mubiri. So donc wari umubiri uraho ariko utarimo ubuzima. Esi noneho ngo Imana imuhumekeramo mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka icyaremwe kigize gite, gifite ubugingo. You see now umwuka Imana yahumekeye mu muntu wahuye na wa mubiri yari rangije guforma, bibyara iki? Bibyara ikiremwa gifite ubugingo. You see now igitanga ubuzima ni iki? Igitanga ubuzima ntabwo ari umubiri cya kindi baformye, ahubwo icyatanze ubuzima ni umwuka Imana yahumekeye mu muntu. Na uwo mwuka uhuye n'umubiri byabyaye ikintu cyitwa ubugingo. You see mu Cyongereza bavuga ngo ni soul, and man became a living soul. You see now cyangwa se mu Faransa sinzi uko babyita niba ari ame yeah. So man became a living soul. You see now igihari ni iki? Nuko uyu Adamu Imana ikimurema gutya yari
ikiremwa kiri perfect. Urumva? Reka nkusomere iri jambo kugira ngo nze gusobanura uburyo iki kiremwa Imana yariremye cyari perfect kandi uko yakiremye. Reka nkwereke mu Batesalonike ba mbere 5:23. Mwumve Abatesalonike ba mbere 5:23. Tubonye ko Imana yaremye yaformye umubiri, ihumekera mu muntu umwuka, and then umuntu aba icyaremwe gifite ubugingo. Reka nkwereke mu Batesalonike 1:23 kuntu Paulo abandikira ngo Imana y'amahoro ibeze rwose. Urumva? Imana y'amahoro ibeze rwose, kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe, bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza. Ngo mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe. So nukuvuga iki? Iyi Imana ikurebye nkawe, ikureba wowe ubwawe, ikureba donc ikubona umwuka wawe n'umubiri, n'ubugingo n'umubiri. So hari umwuka, hari ubugingo, hari n'umubiri. So muri wowe ufite, muri wowe nimvuga wowe wumve wowe muri uwo mubiri wawe ugendana ufitemo umwuka ukanagiramo ubugingo, none ufite n'uwo mubiri ugendana. So niko Imana ikubona. Uri ikiremwa kinyabutatu, ufite umwuka ari wo wahumekeweho ukagira ubuzima cyangwa se ukagira ubugingo. Ufite ubugingo nimvuga ubugingo wumve ufite uko utekereza, ufite emotion zawe, urarakara, urishima, usoma ibintu ukabiprocessing ukabyumva with your mind, ubasha guconnecta dots, you know, ushobora gutekereza ibintu ukabitekereza ikintu kiri complex, ushobora gusoma emotion z'umuntu ukamenya ngo uyu muntu arishimye ntabwo yishimye. Ibyo byose bibera muri soul yawe cyangwa se mu bugingo bwawe, mu Kinyarwanda niko babyita ubugingo. And then hari n'umubiri wawe. So Paulo arababwiye ngo Imana y'amahoro ibeze rwose, kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe, bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza. So muri iyo order hari umwuka, hari ubugingo, hari n'umubiri. Urabyumva? Now ndashaka kubwira ko Imana irema Adamu na Eva bataracumura, bataragera mu gice cya gatatu, turaza kubibona, bataragera mu gice cya gatatu ngo bagomera Imana. Ibi bintu uko ari bitatu byakoraga nk'uko Imana yari yarabigennye, kuko umwuka ni uturuka ku Mana. Umwuka w'umuntu uturuka ku Mana, cyangwa se man's spirit uturuka ku Mana, kuko ni Imana yahumekeye mu muntu umwuka w'ubugingo. So uyu mwuka niwo wagombaga kuyobora umuntu, kuko umuntu yari ikiremwa cy'umwuka. Umwuka utaramugeramo nta buzima yari afite, yagize ubuzima ari uko umwuka umugeze. Niyo mpamvu tujuru biri tubwira kuyoborwa n'umwuka, nuko n'ubundi turi ibiremwa by'umwuka, kandi na data ni umwuka. Yohana 4:23, data ni umwuka. So impamvu Imana yaremye umuntu ikamurema nk'ikiremwa cy'umwuka, nuko nayo ubwayo ari ikiremwa cy'umwuka, kandi nta busabane dushobora kugirana nayo tutari ibiremwa by'umwuka. Impamvu tubasha kumva Imana, impamvu ari twe birema Imana ishobora kuvugisha ndetse ikagirana communion nabyo, nuko turi ibiremwa by'umwuka nkuko nayo ari umwuka. Na utarabya understanding, utarabyumva, ukizi yuko donc ukiyoborwa n'umubiri n'ubugingo gusa, cyangwa se umubiri na soul gusa, umubiri na emotion zawe gusa, ukirengagiza ko uri ikiremwa cy'umwuka, ntabwo ushobora kugirana ubusabane buhagije na data. Ntabwo mushobora gusabana. So niyo mpamvu Kristo ari kwibutsana akababwira muri Yohana 4:23 akababwira ngo data ni umwuka, abamwambaza bose bakwiye kumwambaza mu kuri no mu mwuka. Ukuri ni Kristo, ni ingenzira n'ukuri n'ubugingo. Donc nuvuga ngo nta kwambaza data guhari tutari muri Kristo, kuko ari we kuri, kandi tukabikoresha iki? Umwuka. So we have to understand ko turi ibiremwa by'umwuka. Niyo mpamvu iyi nyigisho natekereje ko ari nziza cyane. Uzi ko ntabwo ushobora kwera imbuto z'umwuka, wakwera imbuto z'umwuka se gute utaramenya yuko wowe ubwawe uri ikiremwa cy'umwuka? Ntabwo ikiremwa cy'umubiri gishobora kwera imbuto z'umwuka, ntibishoboka. You see? So you have to understand, ugomba kumenya neza uwo uri we, kugira ngo ugende nkuko bikwiranye n'uwo uri we.
you see. Nituziga imbuto z'umwuka, Pawulo atubwira formule zo kugira ngo twere imbuto z'umwuka. Akatubwira ngo nuko muyoborwe n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Simple, yo niyo formule. Niba udashaka gukora ibyo kamere irarikira, yoborwa n'umwuka. Ariko ntabwo ushaka kuyoborwa n'umwuka utazi neza ko uri kiremwa cy'umwuka, ndetse utanazi ibirimo biraba muri realm y'umwuka, you see. Aha, ngaho rero ubwo uri kiremwa cy'umwuka, data n'umwuka. Reka nze nkwereke ndetse n'ikindi noneho kiguhamiriza ko uri kiremwa cy'umwuka, ndetse na significance bifite. Urumva, Paulo yandikiye Abakorinto, reka tuhasome vuba. Reka tuhasome Abakorinto ba mbere 3:16. Ndashaka kugira ngo tugende. Paulo ariho aragereranya Abakorinto, arimo arababwira ko ari insengero z'Imana. So ndashaka kugira ngo dukoreshe ishusho y'urusengero, turebe uburyo umuntu ari kiremwa cy'inyabutatu. Yes, none nagusobanura uburyo umwuka, ubugingo n'umubiri icyo bishatse kuvuga mu buzima bwawe wowe mu Kristo. Let me show you. Abakorinto ba mbere 3:16. 1 Corinthians 3. Abakorinto ba mbere 3. Yes, haravuga ngo Abakorinto ba mbere 3:16 haravuga ngo ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe. Umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba, kuko urusengero rw'Imana ari urwera kandi urwo rusengero ni mwe. You see? Ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe. Umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba, kuko urusengero rw'Imana ari urwera kandi urwo rusengero ni mwe. So ari kubibutsa ko ari insengero z'Imana. Uzi impamvu ari insengero z'Imana? Nuko aba bantu ariko kandikirana abakristo bo muri Korinto, nuko umwuka w'Imana atuye muri bo. Umwuka w'Imana atuye muri bo, atuye hehe? Ese urusengero Paulo mwibuka ko uyu Paulo ari umufarisayo. So yari yarize ibyanditswe, yari yarasomye ibya Mose, yari yarasomye Kuva, asoma byose yari yarabisomye. So ntekereza ko yari yarasomye na picture y'urusengero cyangwa se ihema ya tabernacle, nkuko yanditswe mu Kuva usomye Kuva igice cya 25, 26 na 27 basobanura donc uko Mose Imana yamubwiye iti ugende wubake ihema, donc wubake tabernacle, uyubake bigendanye n'ishusho wabonye. So yagomba gukurikiza ishusho yari yabonye, yari yeretswe, akubaka iki? Urusengero rwari rumeze rute? Rwari rugizwe n'ibice bitatu narwo. Urumva, hari igice cy'inyuma kigaragarira bose. Urumva, igice cy'inyuma kigaragarira bose kandi bose bafiteho access. You see, ni igice cy'inyuma nyine kiragaragara, bose bagifiteho access. None hakaza n'igice cy'imbere cyangwa se bahitaga ahera. Urumva, hari igice cy'inyuma outer courtyard, hakaza n'ahera, none hakaza n'ahera hahera, the holy of holies. Ahera hahera nta muntu wari wemewe kuhinjira kuko ariho presence y'Imana yabaga. You see, ahangaha niho presence y'Imana yabaga, holy of holies, ahera hahera. Urumva, so urusengero rwari rugizwe n'ibice bitatu. Hari ahabanza igice cy'imbere, hari ahakurikiyeho hitwa ahera, hakaza n'ahera cyane cyangwa se ahera hahera. Urumva, ahera hahera n'umutambyi mukuru nawe yahinjiraga rimwe mu mwaka, nabwo akabanza kwiyezaho, akwitambira ibitambo byo kwezwa, byo kubabarirwa ibyaha, kugira ngo nahinjira agomba kwinjira adafite icyaha, ko nahinjira afite icyaha aragwayo. Kuko ariho presence y'Imana yabaga. Ariko n'ijambo ry'Imana tubwiye ngo mbese ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana, ngo kandi urusengero rw'Imana niki? Ni urwera kandi izo nsengero ni mwe. So nukuvuga iki? Muri wowe hari ahantu Uwiteka atuye, data n'umwuka. Nukuvuga iki? Reka nkwereka akantu ni mu Bakorinto ba 2:6. Let's see.
no, ni Abakorinto ba mbere 6 ku murongo waho wa 15. Adore ku murongo wa 15 ngo ntimuzi yuko imibiri yanyu, agiye kongera bisubiremo, ntimuzi yuko imibiri yanyu ari ingingo za Kristo. Mbese noneho ntori ingingo za Kristo ingingo za Kristo nkazihindura ingingo za maraya? Ntibikabeho. Mva ku murongo wa 16 kunababwira ntimuzi yuko uwifatanya na maraya aba baye umubiri umwe nawe, kuko Imana yavuze iti bombi bazaba umubiri umwe. Yahanaga Abakorinto ku kintu cy'ubusambanyi. Noneho umva ku murongo wa 17 ariko uwifatanya n'umwami Yesu aba baye umwuka umwe nawe. Uwifatanya n'umwami Yesu aba baye umwuka umwe nawe. So umwuka w'Imana, Abaroma 8:16, umwuka w'Imana, umwuka wacu uhamanya n'uwa Data ko turi abana b'Imana. So ahangaha ni hahandi iyo umuntu yakiriye Kristo ababaye icyaremwe gishya. Mwibuke yuko Adamu na Eva turangije kubona ko baremwe mu ishusho y'Imana. Mu gice cya 3 tubona Satani yaragize ute, baracumuye. Kandi murebe ukuntu Satani yaprochinze Eva. Ntabwo donc yamweretse arambwira ati harya Imana yarababwiye ngo ntimuzaryeho. Ngo Eva arebye rwa rubuto abona ni rwiza rubereye amaso. You see? So yarebesheje amaso y'umubiri. None yarebesheje amaso y'umubiri, yakuye amaso ku ari we nyakuri, ari we kiremwa cy'umwuka, arebesha amaso y'umubiri. Noneho bituma hereza Satani iki umwanya. Mwibuke ko ariyo approach is the same approach. Niyo approach Satani yakoresha anataka Kristo. Nawe yazanye ijambo ry'Imana. Ngati haranditswe ngo abamarayika ngo niburi umwana w'Imana hindura y'amabuye umutsima. Ibyo turabizi ko biri mu ijambo ry'Imana. Ati haranditswe ngo nusimbuka abamarayika bazohereza abamarayika bayo bakoramire ijambo ry'Imana. Ariko Kristo we yari yiyize 100% kuko mwibuke ni umuntu 100%, ariko n'ubundi ni Imana 100% yari yiyize. Ntabwo yigeze ahereza Satani umwanya kugira ngo akomeze agire ute amubeshye, kuko Satani toujours arabeshya. Arakubwira ijambo ry'Imana, arikubwira igice cyangwa se yongeremo ibindi. Ntabwo ashobora kubwira ijambo ry'Imana uko riri, kuko ni se w'ibinyoma. Niko Yohana yatwandikira aravuga ngo Satani wese w'ibinyoma. You see? Now no kuvuga ngo ijambo ry'Imana Satani yaraje aryereka Eva, arimwereka uko arimukoti. Na Eva agiye kumusubiza nawe ku ijambo ry'Imana yongeraho ibindi. Aravuga ngo Imana yaratubwiye ngo ntituzakiryeho ndetse ntituzanagifateho kugikoraho, ntituzanagikoreho urwo rubuto, ntituzarukoreho. Ariko Imana ntabwo yarababwiye kutarukoraho. So muri uko kurebesha amaso y'umubiri no kwizera ko hari ikiza maybe Imana ishobora kuba iri kumukinga, Eva yagize ute, yumviye Satani arya kuri rwa rubuto. Now Eva arangije kurya kuri rwa rubuto, umuntu yarapfuye, kuko Imana yaramubwiye ngo umunsi waruriyeho no gupfa uzagira ute, uzapfa. Umuntu yapfuye ate? Again, umuntu ni kiremwa cy'umwuka. So iyo bavuze ngo umuntu yarapfuye, nubwo tubona Eva na Adamu babaho imyaka 900 nyuma yo kurya urubuto, 900 ariko mu buryo bw'umwuka barapfuye, kuko batandukanijwe na Data, batandukanijwe n'Imana, kandi niyo ubugingo bwabo buvaho, niyo ubuzima bwabo buvaho, niyo kubaho kwabo kuvaho. Urumva? Noneho barangije kurya kuri ruriya rubuto, bapfuye urupfu rw'umwuka, batandukanijwe na Data. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo hatabayeho kuvuka ubwa kabiri, utavutse ubwa kabiri, utabyawe n'amazi n'umwuka, ntabasha kuragwa iki, ubwami bw'Imana. Nuko hari urupfu twapfuye mu buryo bw'umwuka, tugomba gukizwa, kandi tugomba kurukizwa no kwizera Kristo. Noneho iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ababaye icyaremwe gishya. Ibya kera bigize bite, biba bishize, dore byose babihindutse bishya. Aho ni muri Kristo Yesu. Nuvuga iki? Iyo twakiriye Kristo Yesu tubyarwa ubwa kabiri, tugahinduka bashya again. Aha turi kuvuga umuntu wawe w'umwuka. Wibuke ko umuntu wawe w'umwuka yatandukanyijwe na Data ubwo Adamu yagira gute, yaryaga ruriya rubuto.
urumva na kugira ngo wongere wiyunge na data nuko habaho kuvuka bwa kabiri mu buryo bw'umwuka ariko kwakira Kristo Yesu ukongera ukaba umwe na data. Niyo mpamvu Paulo atubwiye ngo ahangaha ku murongo wa Abakorinto ba mbere 6:17 ngo ariko uwifatanya n'umwami Yesu ababaye umwuka umwe nawe. Na iyo twifatanyije n'umwami Yesu tuba tubaye umwuka umwe nawe. Ijambo ry'Imana mu Baroma 8:16 tubwira ngo umwuka wa data, that's the Holy Spirit, umwuka wa data ni umwuka wera ahamanya n'umwuka wande wacu, man spirit, wa wundi data duhumekiyemo ubwo twaremwaga ko turi abana bande b'Imana. Umwuka wa data ahamanya n'uwacu ko turi abana b'Imana. Uko niko kuri, uko niko turi. Si hatabayeho igihamya cy'umwuka kigahamiriza umwuka wawe kuri umwana w'Imana, ntabwo uzabasha kubaho, ntabwo uzabasha kwigana Imana. Si so ikintu kimwe Satani ashaka gukoresha kugira ngo aguheze mu ntambara y'icyaha ni ukuguhisha ukuri kuwuriwe. Nuko muyoborwe n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamere igira ite irarikira. Tuzavuga ku mbuto z'umwuka. Niba uri umukristo ukabubuza amahoro, urumva ukabaho nta mahoro ukabaho nta mahoro ufite, ukabaho uremerewe, ukabaho urwana n'ibyaha, ukiri mu ntambara, nuvuga ngo ubundi ntabwo habaho intambara, ntabwo ushobora kurwana n'ibyaha cyangwa se ngo ubure amahoro uyobowe n'umwuka. Niba uri umukristo, impamvu ubuza amahoro nuko uyobowe n'umubiri. Uyobowe n'ibyo ubona, uyobowe n'ibyo ureba, ntabwo uyobowe n'umwuka. Ariko nuyoborwa n'umwuka, imbuto z'umwuka ni izihe? But the fruits of the spirit, love, joy and long suffering. Si mu mbuto z'umwuka harimo amahoro, love, peace, harimo amahoro. Nuvuga ngo igihe uzabona izo mbuto zitariho, jya utekereza uvuga uti am I seeing myself? Eske ndimo ndayoborwa n'umwuka cyangwa ndimo ndayoborwa n'ibyo mbona? Kuko ibyo ubona ubibonesha izi senses zawe z'umubiri. What you feel, ibyo feelinga ubifeelingisha your physical senses. Ariko ntabwo uri kiremwa kiri limited kuri physical senses. Uri kiremwa cy'umwuka, ndetse ijambo ry'Imana riduhamirije ko uri urusengero rw'Imana kandi ko we na Kristo, kuko wifatanyije na Kristo wabaye umwuka umwe nawe. Yohana mu rwambere rwa Yohana akatubwira ngo iki nicyo kiduhereza confidence. Icyo kizaduhereza confidence ku munsi w'urubanza nuko ko Kristo ari mu ijuru ariko turi hano ku isi. As Christ is in heaven, so are we in this world. Uko Kristo ari niko turi hano mu isi. Njya mbwira abantu umuntu wawe, uyu muntu batubwiye ko yabaye umwe na Kristo, umuntu wawe umwuka, donc ngo uwifatanyije na Kristo ababaye umwuka umwe nawe. Umuntu wawe w'umwuka ntabwo ntabwo akirimo arakura, ntabwo akiri gutunganwa, ntabwo akiri no. Umuntu wawe w'umwuka yicaranye na Kristo mu ijuru, urumva? Ntabwo arimo arakura, ahubwo ijambo ry'Imana mu Baroma 12 ridukangurira kugira ute kutishushanya n'abiki gihe, ahubwo ngo duhinduke tumaramaje, duhinduke mu mutima tumaramaje, ngo do not be conformed to the standards of this world. Kuba conformed to the standards of this world ni ukuvuga ngo urimanuye noneho wigereranyije n'ibyo udahuye nabyo. Donc ibintu wakarushije agaciro nibyo uramanutse wiringanyije nabyo. Nibyo Abaroma 12 kutubwira ngo ntitukishanye n'abiki gihe, ahubwo katubwira ngo aho gukora ibyo ahubwo tube to renewing minds zacu, cyangwa se we need to inform minds zacu ukuri kubo turibo. So nukuvuga iki? Adamu na Eva, donc ukuntu oda yari imeze ni umwuka n'ubugingo n'umubiri. Umuntu ni ikiremwa cy'umwuka. Umwuka niwe wakagombye kuyobora ubuzima bwawe, ariko bacumura uyu mwuka utandukanyije na data kandi bariye ku rubuto rubamenyesha ikibi ni cyiza. Look man, nta kintu cyiza Imana ishobora kugukinga, ntabwo kibaho. Nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni byiza si bibi. Si nta kintu na kimwe cyiza Imana ishobora kugukinga. Ibintu byiza byose bibaho ku isi no mu ijuru
ntabwo Uwiteka ashobora kudukinga, kuko twebwe turabo yabyaje urukundo, yaturemye kubw'urukundo rwe, nta kintu cyiza na kimwe yakinze umuntu. Ariko noneho Satani arangije gukonvenka Eva ko Imana mu kumubuza urubuto hari ikintu cyiza yamukinze. Eva yagize ute? Yumviye Satani, yeme deception y'umwanzi, arya kuri rwa rubuto. Ariko reba ingaruka yarwo. Ingaruka yarwo ni nziza se? Ntabwo ari nziza. Ibyaremwe byose bihita subject to decay, bihita bijya mu subject to decay, you know, like haba chaos, you know, kuko atumviye Imana. Now ariye ku rubuto rumenyekanisha ikibi n'icyiza. Mbere Eva yarazi icyiza gusa, si kuko yabyawe n'Imana, si? Ariko noneho ari urubuto rumenyekanisha ikibi n'icyiza, nawe amenye n'ikibi. Ariko kuko atumviye Imana, atandukanyijwe nayo cyangwa se apfuye urupfu rw'umwuka, noneho muri we hinjiyemo nature itamwemerera gukora icyiza, ahubwo nature abonye nimukururira gukora ikibi. Mwibuke mu Baroma 7, apana Baroma 17, Abaroma 7, Paulo atubwira intambara ahora arwana, nifuza gukora ibyiza ariko ibibi bikananga imbere. You see? Now, nuvuga iki? Hariya noneho ntabwo Adamu agifite ububasha nubwo yabishaka, ariko abonye introduction muri we, abonye ikintu kimukururira gukora ikibi. You see? Ntabwo ruriya rubuto yariye rwamuhaye ubushobozi bwo kugira ute? Bwo gukora ibyiza. Noneho tukamanuka tukagera ku mategeko. Buriya amategeko nayo atumenyesha iki? Akubwira I am like this, ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cy'Egiputa, mu nzu y'uburetwa, ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Si? Akubwira icyiza n'ikibi. Ikibi ni ukugira izindi mana mu maso ye, icyiza ni uko ari Uwiteka Imana yawe gusa. Ariko iryo tegeko rihawe umuntu, itegeko ni iryera, rihawe umuntu utera, ndetse rihawe umuntu udafite ubushobozi bwo kugira ute? Bwo gukora icyiza muri we. You see? So niyo mpamvu amategeko uziko itegeko ryaje hanyuma kugira ngo amategeko yatangiye kugira ngo akanwa kose kazibwe imbere y'Uwiteka, kandi abari mu isi yose batsindwe n'urubanza. So you see, the law is not there to justify you. Ntabwo amategeko abereyeho kukujustifying, abereyeho kugira ngo utsindwe n'urubanza ndetse unacecekera imbere y'Uwiteka. You see? Niyo mpamvu toujours iyo umuntu yigishije amategeko, iyo umuntu akwigishije amategeko, birangiza utsinzwe n'urubanza. Njye nkunda gutanga ubuhamya bw'uburyo twajya gusenga, najya gusenga bakabwiriza, umuntu akaza kubwiriza amategeko, akakubwira uburyo uri mubi ugereranyije n'Imana. Of course nibigeranya n'Imana ukirebera mu buryo bw'umubiri, umuntu akakujudginga agendeye ku mubiri kubyo abona, yareza kugereranya n'Imana yera, uratsindwa n'urubanza. Nudatsindwa n'urubanza uba ufite ikibazo, kuko nicyo amategeko abereyeho kugira ngo utsindwe n'urubanza. Ariko noneho ijambo ry'Imana tubwira ko yatubereye umushorera utugira ute? Utujyana kuri Kristo. Na iyo tugeze kuri Kristo ntabwo tuba justified by the law, ahubwo tuba justified by faith. Kuko hari ugukiranuka kwahishuwe, guheshwa no kwizera, kugakomezwa nako. Uko niko kwizera duhabwe tugeze muri Kristo Yesu, tuguhabwa kubera iki? Kuko abari baratandukanijwe n'Imana spiritually, bunzwe na Data, ndetse uyu munsi ni insengero z'umwuka wera. Si, so ntukongere kwirebera mu mubiri. Uri kiremwa cy'umwuka, ufite ubugingo, wambaye umubiri. You see? Niyo mpamvu kuyoborwa n'umwuka ari ingenzi. Muyoborwa n'umwuka gute? Mpamiriza ububwenge bwanjye bw'umubiri, nkabuhamiriza ibyo ukuri kw'ijambo ry'Imana, ukuri kw'icyo Data mvugaho. Data ni umwuka, icyo mvugaho niko kuri. So nimpamiriza ubwenge bwanjye ko icyo Data mvugaho ariko kuri, uko niko kuyoborwa n'umwuka. Sasa nkayoborwa, nkagenda nyobowe n'ibyo nizera, pana n'ibyo mbona. Now reka nze nkwereke kwizera ni iki? What is faith? It's a substance of things hoped for. See, donc ni substance y'ibintu wiringiye, ibyo wiringiye kuzabona. Faith ni substance yabyo. So nuvuga ngo niba ijambo ry'Imana rimbwiye ko niyunze na Kristo, uwiyunze na Kristo ababaye umwuka umwe nawo,
nawe uko niko kuri kw'ijambo ry'Imana. So I have to renew my mind. Mfite guhinduka maramaje mu mutima rwose, nkahamiriza ubwenge kubugeza igihe umwuka wanjye ahamanya n'uwa data ko ndi umwana w'Imana. Uko niko kuri. Ni byiza ko dusobanukirwa ko umuntu ari ikiremwa cy'umwuka kuko yabyawe n'Imana. Reka nze nkwereke rero akaga kabaye ubwo Adamu na Eva bacumuraga, nuko umwuka cyangwa se batandukanyijwe n'Imana ku buryo umuntu yasigaye ayoborwa n'iki? Na soul n'umubiri. Donc nuvuga ngo n'abakristo benshi muri iyi minsi niko bameze, you see, ariko nakaga kubera yuko nuvuga ngo niyoborwa n'amarangamutima yawe gusa, kuvuga ngo okay, kuko amarangamutima yanjye ambwiye ibi, uku niko kuri. Kuko amarangamutima yanjye ambwira ko ndi depressed, I'm a depressed being. Kuko amarangamutima yanjye ambwira ko ndi umunyantege nke, ubwo uko niko kuri nyine. Ariko reka nkwereke ijambo Abaheburayo 4 turasoma umurongo wa 12. Uzi ko natubwira hari ikintu gikiza iyo mess. Umva ngo kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifite imbaraga kandi rikagira ubuki buruta ubw'inkota zose, rigahinguranya ndetse kugeza ubwo rigabanya ubugingo n'umwuka, rikagabanya ingingo n'umusokoro, kandi rikabangukira kugenzura iby'umutima wibwira ukagambanira. Ijambo ry'Imana ryo shobora kugabanya ubugingo n'umwuka. So the word of God izagufasha kudiscerning cyangwa se kugabanya ubugingo, the soul, n'umwuka, and the spirit. So iyo dusomye ijambo ry'Imana ritubwira ukuri kuba turi bo mu buryo bw'umwuka. Noneho iyo tumaze kumva uko kuri, nibyo renewing our minds, tumenya ukuri kuba turi bo mu buryo bw'umwuka. Noneho uku kuri tumenya mu buryo bw'umwuka, umwuka wa data wahamanya n'uwacu ko ari ukuri, our minds will be renewed. Umuntu wacu our minds zacu zitangira gutekereza nkuko data agirute, nkuko data adutekereza. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana mu Bakolosayi 3 tuvuga ngo nuko kuko mwabambanywe na Kristo mukazukana nawe, muhanga amaso kubiri mu ijuru aho Kristo ari. Ese guhanga amaso kubiri mu ijuru ni gute? Nukwireba nkuko Kristo akubona, nukureba ibintu nkuko Kristo abibona uri mu ijuru. Nuko kuko reka mpagusomere Abakolosayi 3. Abakolosayi 3 baravuga ngo nuko rero niba mwarazuranwe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Mujye muhoza umutima kubiri hejuru atari kubiri mu isi, kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba buhishanwe na Kristo ku Mana. Oh man, si nutangira kurebera ibintu nkuko Kristo abibona, ukarebesha amaso y'umwuka pana y'umubiri, hari ibintu byinshi, hari intambara nyinshi utazongera kugira, utazongera kwingagingamo. Hari intambara zita uhita uhishurirwa ko ari urugamba rwarangiye, aho gukwiye kugendera mu butsinzi. Kandi barebe ugasanga abantu benshi bari kurwana nabyo, ariko bo barebe ugasanga wowe ukabaho ubizi neza ko ari urugamba rwarangiye, ahubwo your duty ari ukugendera mu butsinzi. Ubugingo bwawe bushanwa na Kristo mu ijuru. Hari abakristo muganira uyu munsi akakubwira ko kujya mu ijuru ari maybe, ntabwo abizi neza. Maybe nshobora kuzajya ariko nta wamenya, uko ntabwo ari ukuri kw'ijambo ry'Imana. Rebesha amaso y'umwuka, iyoborwa n'ibyo wizera akaba n'ibyo ubona. Icyo twizera ni iki? Nuko ubugingo bwacu buhishanwe na Kristo mu ijuru. Icyo afite mu intama ze azifite mu biganza, kandi ntawe ubasha kuzipfunura mu. So icyo kintu ashaka kugira ngo ukimenye ko Kristo ko uri ikiremwa cy'umwuka, kandi we na Kristo ubwo wamwizeraga mwabaye umwuka umwe, kandi uru rusengero rw'Imana. Ibigaragara inyuma dushobora kugaragara nk'abapfa ariko turiho, niko Paulo yavuze. Tugaragara nk'abapfa ariko turiho. So ayavuga inyuma, uko ugaragara inyuma ntabwo ariyo, that's not it doesn't define you, that's not the whole you. Ntabwo ari wowe, ntabwo urangirira hano inyuma. Tugaragara nk'abapfa ariko turiho, you see. Tugaragara nk'abatazwi ariko turi birangirire, you see. Uriya mugabo nuko harandi maso yarebeshaga, ntabwo yarebaga umuntu ngo arebe umubiri gusa avuge okay uyu ni ahubwo
hari ahandi yayoborwaga n'ibyo yizera. You see, yayoborwaga n'ibyo yizera, akamenya ko umuntu atari umubiri n'amaraso n'amarangamutima gusa, ahubwo ari umwuka. Mu Bakorinto ba mbere 15 tuvuga ko inyama n'amaraso gusa bidashobora kuragwa iki ubwami bw'Imana, kuko ibibora bidashobora kuragwa ibitabora. So niba uri inyama n'amaraso gusa, cyangwa niba uri umuntu w'umubiri gusa, ufite akaga kuko ntabwo ubasha kuragwa ubwami bw'Imana. Kugira ngo uragwe ubwami bw'Imana nuko ugomba kuba ikiremwa cy'umwuka, kuko ibibora n'ibyaragwa ibitabora. You see, so wowe muntu wanjye, menya yuko uri ikiremwa cy'umwuka, kandi ubwo wabyarwaga ubwa kabiri ubyawe n'amazi. Donc wabyawe n'amazi ubwa mbere, ubyarwa n'umwuka ubwa kabiri. Ubwo wabyarwaga n'umwuka ubwa kabiri, wavutse uri ikiremwa gishya muri Kristo Yesu. Abakorinto ba 2:17. Kandi icyo kiremwa gishya uko Kristo ari mu ijuru niko nacyo kiri. Tangira wirebe gutyo, tangira usome ijambo ry'Imana, ugire spiritual revelation. We gusoma inyuguti gusa, ko inyuguti zirica, ariko umwuka atanga iki ubugingo. Usome ijambo ry'Imana, go deeper, like man, spend some time in the word. Kuko ijambo ry'Imana ribasha kugabanya umwuka n'umubiri n'ubugingo, kugira ngo wisobanukirwe neza, umenye uwuriwe muri Kristo Yesu. Ibi bintu twabivugaho byinshi cyane, ariko kukuri utarakumva Bibiliya, hari ibintu uzajya usoma bikagucanga ukaba confused. Ariko let me show you, man, impamvu Kristo yabwiye abigishwa bakababwira ati ni byiza ko ngenda, kuko ningenda aribwo umwuka azaza. Nuko umwuka wera, ministeri y'umwuka wera mu buzima bw'umukristo iratangaje cyane, ariko ni ministeri abantu benshi birengagije. Uti kubera iki? Kuko barashaka kuyoborwa n'ibyo babona, barashaka kuyoborwa na senses, barashaka kuyoborwa n'umubiri. Ntabwo azi gutandukanya ubugingo n'umwuka, ahubwo baratekereza akagarukira iki? Bakagarukira ku bugingo. Ntabwo azi ko umwuka ubaho. So they want things that make sense. Barashaka ibintu making a sense. Ariko let me show you, sense sense is not spiritual. Ntabwo tuyoborwa n'ibyo tubona, tuyoborwa n'ibyo, kandi ntabwo turobanuza iby'umwuka umubiri, turobanuza iby'umwuka umwuka. So ijambo ry'Imana, ibi byanditswe byera ni ibyahumetswe n'Imana. In other words, biri spiritual. So ntabwo tugomba kubidisaninga dukoresheje iki? Umubiri. Tubidisaninga dukoresheje umwuka. Nubidisaninga ukoresheje umubiri, uzabonamo knowledge, cyangwa se the logos, uzabonamo knowledge. Ariko ijambo ribasha kukubeshaho ntabwo uzaribonamo, ntabwo uzavanamo the rema of God. Ijambo riva ku Mana ribasha guhindura umuntu rikamubeshaho, ntabwo uzakora mu gukora shaka making a sense. Ibi making a sense birangirira hano ku isi, ibigaragara byose birangirira hano ku isi, kandi bizashiraho. Ariko ibitagaragara bizabaho iteka ryose. So God, Imana yashaka ko upenetrating, ukarenga umubiri. Si ahera cyane, ariho twageranyije n'umwuka wawe, hari veil ihakingiriza. Ntabwo umuntu wese bashaka kuhareba uretse umutambyi mukuru. So God wants us to penetrate and go deeper, tukirebera mu buryo bw'umwuka, tukirebera mu ndorerwamo y'umwuka. You see, iri jambo ry'Imana ni nk'indorerwamo. So we need to use it. Nkasoma ijambo, look, nimfata indorerwamo nkireba, nkabona maybe umusatsi wanjye ntabwo usokoje neza, I will not blame, ntabwo nzablaminga indorerwamo, ahubwo I will remove whatever is on my hair. I'll clear my hair. So nuvuga ngo ijambo ry'Imana ni ukuri. Iyo urisomye, niba urisomye ijambo ry'Imana kakubwira ko uri umukiranutsi, ariko wowe wakwireba ukabona ntabwo uri umukiranutsi, ntabwo ari ko ijambo ry'Imana atari ukuri. You see? Ahubwo you need to renew your mind. You need to renew your mind kugira ngo wemeranye n'ijambo ry'Imana. You see? Yeah, anyway, ibi bintu ni byiza cyane, biraryoshye. Tuzakomeza tubivuge, ariko ndashaka kubwira ko icyatumye umwana w'Imana atangwa kugira ngo amareho imirimo y'umwanzi, no kugira ngo ngewe nawe ufite umwana afite ubugingo. Yohana 1:5. So nuvuga ngo ngewe nawe dufite umwana, kandi Kristo yaduhaye amahoro. Mbahaye amahoro yanjye ndayabahaye, kandi mu mbuto z'umwuka amahoro arimo. So gira amahoro. Amahoro uzahabwa n'iki? Nuko uhamanya na data k'ibyo ijambo ry'Imana rikubwira ari ukuri. Uruwi ijambo ry'Imana rivuga ko uriwe.
ntabwo uri uwo feelings zivuga kuri we, ntabwo uri uwo isi ikwereka kuri we, uri uwo ijambo ry'Imana rikwereka ko uri we. Uri ikiremwa gishya, uri umuraganwa na Kristo, uri ishyanga ryera, uri inzu y'Imana yera, umwuka wawe numwe na Kristo Yesu. Uko ni ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ibi bintu uko byemeye, uko byatuye niko bikubera ubuzima, kandi ubuzima bw'umukristo ni inside out, buvamo indani bukagaragarira bose. Ntabwo Imana ikora outside in. Satani ni ukora outside in, kuko araza agakoresha iki deception, akakubeshya, akakwereka. Ariko Imana yo ikora imbere bikagaragarira isi yose. So Imana ishimwe cyane ko ariko yatugize, kandi kubw'ubuntu, si kubw'imbaraga zacu, kuko abasore b'imigenda bazagenda baruhe, ariko abiringira Uwiteka nibo batazagira ute, bazirukanka ntibazara. So ni kubw'ubuntu, hashimwe Uwiteka watanze Kristo kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Mwakoze kubana nanjye, tuzakomeza tubivuge, tuzakomeza tubiganireho, ndetse dukomeze tugire revelations, dukomeze dukure, dukomeze twizere Imana, turirimbire Imana ishimwe mu mitima yacu. Imana ibarinde.